Ya bimeze bite rero? Mbere yuko dukomeza, reka mbanze mbereka ahantu wagura igikoresho cyose cya elegitoronike. Herereye i Musanze, ahita ku Musamariya, ni muri JMV Electronic Shop. Of Sonics. Baherereye hariya Goico, mu isoko rya Goico, floor ya kabiri, ahahoze MTN Service Center, inyuma ya BK. Nk'uko ubireba, ibyo bikoresho wabisangayo kandi ku giciro cyiza. Niba uzi kugenda muri uriya mujyi cyangwa uziranye n'umuntu waho, ubwira uti: "Hari iduka nabonye bari kwamamaza, reka mujye munajyayo guhaha." Muvuge muti: "Twabonye publicité yanyu kuri filime." Hey, ese sibyo ra? Ibikoresho byose nkenerwa mu rugo wabisangayo. Reka mbahe nimero: 0787 208 351. Bahita ku Musamariya, bakorera muri etaje ya kabiri muri iriya soko rya Goico. No, they leave me run. I know feel me some mama, yeah, devilish. Make way. You gotta see what I came with. Ya, reka noneho tujye dukomeze na episode ya 128, Lisitoni. 5 साल पहले तो पाप हम Twari turi kwibaza हुआ था turamutse tubonye amahirwe सही कर भी पाएंगे या नहीं। yo gukosora ibyaha twakoze. आपको पता है, Urabizi, साल मेरे birthday buri mwaka Sabana. isabukuru yanjye y'amavuko, आती थी। umuntu ufite nkaho afitanye isano na badminton. Arjun. Arjun we. Anjali Agarwal ना मिलने से तुम्हारा case weak. None se ubwo ikirego uri gushaka kugira ngo bongere babyutse n'ibimenyetso biraza gucibwa intege imbere y'itangazamakuru, polisi nayo itera iwanyu? यकीन हो जाएगा कि तू आज भी ड्रग्स लेता है। Ndetse nta muntu uzigera yizera yuko utarekera gufata, bizahita bifatwa nk'aho iriya press conference wayikoze muri nk'ikibazo dufitanye hagati yanjye nawe. Rumereza fandi reka tujye tuyisoreze aha ngaha, reka dukomeza n'izindi episode ko agambaniwe Arjun. Ibi ni iki? Reka tujye tuyisoreze aha ngaha. Ahaha, ku ipera.com niho honyine ugomba kwishyura, niyo amafaranga yaba yizewe.